bare tonagombizi nibisaririmba tenoro nagombizi nibisayaririmba yose nagombizi icyo nzino kwimani za turimira sinshobora kureka kuririmba kereka umunsi umwuka waheze kandi uwo munsi namwe muzamenya muti Geraldine aratahe mashimi mana muvandimwe cyo ushimi mana atishimi mwana bageze no muri Kenya ndabahamagara ndababwira Imana yabangure Geraldine ngo umurimo w'Imana uracyakomeje irangira ngo kandi zabajyana no hanze yari yatanzira itangazo ryo gushakisha uyu mama yamutegeye ahangaha muri niba ture bavuye mu masengesho amubwira iby'Imana yamubwiye noneho ngo agera ahangaha aramubura ayoberwa n'izina rye none Imana yamuza yo wamuhanuza utavangirwa kuririmba sinigeze nkora repetition mwuka wera arabazaho ndabiza arabayobora kandi ndabiza umwuka wera araza amen munsi umwe Imana yarambwiye ngo aho uzajya ujya hose unyumbanze imbere kandi neme kuzajya mbana nawe amen abantu benshi barambaza ngo kuririmba kubera iki wabiretse sinshobora kureka kuririmba kereka umunsi umwuka waheze kandi uwo munsi namwe muzamenya muti Geraldine aratahe amen hallelujah yenda aho ndi ni kure cyane bajya bahita inyuma y'isi aho ndi ni kure cyane ariko Yesu sinshobora kumurika nshuti z'Imana Yesu sinshobora kumurika ntibishoboka kera nyiri umukobwa bajyaga bantega iminsi ngo uriya mukobwa ngo ubyirutse kuriya ngo ikibazo nuko atazarurangiza bakajya bantega iminsi abayobozi bakantumira mu ivugabutumwa bamara bicaye imbere yanjye cyangwa banyicaye inyuma hajya numva babivuga ngo ikibazo nuko atazarurangiza amahoro ngo umwana w'umukobwa uhamagawe akiri muto gutya ngo ibingibi bizarangira vuba bakantega iminsi ariko mu mutima nkavuga n'abantu barantega iminsi ariko ntibazi Yesu twahuye wariwe amen kandi najyaga mbivuga nkavuga ni abantu bantega iminsi ariko iyo minsi mu ntega nzayirenga n'indi mu ntega nyirenge nindi nyirenge amen nahamagawe ndi umwana w'umukobwa muto ariko uyu munsi mbyaye gatandatu kandi ndashimira Imana nago Yesu nzamuvaho narabimubwiye ngo gutwita no kubyara ntibizambuza kukuririmbira sinzamuvaho ntibishoboka ayo makuru ntimuzayumva ntibishoboka amen amaraso Yesu yivanze na yanjye kandi ntazivangura Imana yabumugisha mu zina rya Yesu. Ndabifuriza ko tuzabana mu gihugu cy'ijuru kuko ngewe ibintu byose nkora muri isi. Mana, nkundi ijuru Imana ntizari inyime. Niyo ndi gusengana n'abana banjye mabwira ngo nasengeye iherezo ryiza nkiri muto. Zari ndasaza abwira Imana nti Mana, ku munsi uzabona ku munota wa nyuma uziyaranje umpereze ijuru. Hallelujah. Uzampembe igihugu nakoreye data we uzampembe igihugu nakoreye uzampembe igihugu nakoreye data we uzampembe ijuru nakoreye narikoreye mu buto no mu gusaza kwanjye data we Uzame mbigihugu nakoreye Hallelujah Uzame mbijuru nakoreye mana yanje we Uzame mbigihugu nakoreye we Kumunota wa nyuma uzamamagare mu izina data we Uzame mbigihugu nakoreye
azama ijuru narikoreye kandi namwe Imana izabaha ijuru mwararikoreye nabatari yumvamo kujya mu ijuru nshuti z'Imana ngiye umuntu wese duhuye mwibutsa ko ijuru rihari kandi tugiye kurijyamo nukuri ibibazo biruzuye mu isi nzara ingwara ibibazo ni byinshi ariko nshuti z'Imana muzareke tujye mu ijuru iki gihugu cy'ijuru tuzakijyemo Imana izaduha ijuru mu izina rya Yesu hanyuma ngiye kuririmba indirimbo imwe ikiraho imwe cyangwa ebyiri kuko maze kuririmba zibiri shyiraho iyindi imwe Imana iha umugisha murankurikira Imana irabayobora mu izina rya Yesu aba mikoro mumbabarire nimutume nko mvunika cyane ahubwo mufashe mu mijwi kugira ngo ndeke kuvunika Dufite Imana ikomeye. Dufite Imana iteye ubwoba. Imana dukorera yitwa ndiho. Kandi Uwiteka ni naryo zina ryayo. Dukorera Imana ikomeye. Tuvugira Imana iteye ubwoba cyane. Imana dukorera yitwa ndiho kandi Uwiteka ni naryo zina ryayo dukorera Imana ikomeye ndirimbira Imana iteye ubwoba cyane Imana mvugira yitwa ndiho kandi Uwiteka ni naryo zina ryayo Imana duhora turirimbira Imana duhora dusenga Niyo yigeze kwiyereka Umugabo umwe bamwitaga Mose Imiyerekera mu gihuru cya kumuriro Akabona cyaka ariko kidakomoka Imana mubonanza kuririmbira Imana twamadusenga Niyo yigeze kwiyereka Umugabo umwe bamwitaga Mose Kandi yerekera mu gihuru cya kumuriro Akabona kaka ariko kadakomoka Mose akambikishwa no kureba ibyo bibaye Mose agenda agiye kureba ibyo bibaye akiyongera yumva ijwi rimubwira ngo umva Mose we weturizo nkwe tuwambaye vuba Mose uko aho ngaho uhagaze na hera aho ngaho uhagaze Nahera Mosa kuturi wirato yari yambaye bwangu Icho kintu yakoze kineze z'Imana yo mu ijuru Ugirire kizere iramutuma Imana iranezerwa iramutuma Imana irishima iramutuma Shuta hangaha muvugira na hera
amaze kwiyereka umugabo witwa Farao imutumaho wa mugabo witwa Mose ati genda umubwira rekuru koko kanje bugende Mose baragiye no kwa Farao aramubwira ngo Imana yo mwijurira numye ngo rekura abantu bajye kuyitambira ibitambo aramuba aramubwira ngo barekure bagende aramubwira ngo barekure bagende Farao aramubaza ngo iyo mani tuye he arongera tubundi iyo mani reshite aramubaza ngo iyo mani uvuzinganite aramubwira ngo iyo mani uvuze ntabwo nyizi iyo Farao abimenya yari kumvira we Mani mutumye ntayizi iyo Farao abimenya yari kumvira Uwiteka abonye ko Farao yinangiye Imana iramutungura Farao yica abana bifura harimo n'uwa Farao umwana warapfa maze aramushingura Farao atari kumvira irongera ihindura amazi yose amaraso yohereza ibikeri byuzura igihugu cyose maze Farao abibonye aratinya we arekura abantu b'Imana maze baragenda ariko iyo Farao abimenya yari kumvira iyo Farao amenye igihe k'Imana yari kumvira Iyo Farao amenye ibiri imbere ari kumvira Farao abonye ubwoko bw'Imana bugiye arongera abwira abagaragu bafata amafarashi n'amagare atumva nimubakurikire kandi mubangarurire ndetse mubangarurire maze barabakurikira n'amafarashi Iyo Farao abimenya yari kumvira Haleluya Uwiteka abonye ko babatugarije cyane maze yitamururira mu nkingi y'igicu yitegereza Farao n'ingabo ze uwo mwanya bose bacikama igikuba ishisho ry'Imana ribacama igikuba Uwiteka urinziga mu magare yabo Uwiteka chomora ya magare yabo Batangira kuyakurura ariko byabagoye Batangira kuyakurura ariko byabagoye Iyo Farao abimenya yari kumvira we Iyo Farao abimenya yari kumvira yabo yabatabaye atumva kuko ni ku Imana yabigi batabara ati duhunge kuko ndabona Imana yatabaye ariko Farao yanga kumvira nyamara iyo Farao abimenya yari kumvira iyo Farao abimenya yari kumvira ifarashi n'uwihete bose Farao abimenya yari kumvira Iyo Farao abimenya yari kumvira
kubahwa ibyo imana nitubikinira mu imana niyo kubahwa nabwo dukinisha ibyo yaduhaye niyo kubahwa nabwo tugomba kubikinira mu niyo kubahwa iyo farao abimenya yari kumvira iyo farao abimenya ubwo yari kumvira we haleluya iyo farao abimenya yari kumvira Iyo farao abimenya yari kumvira haleluya Iyo farao abimenya yari kumvira Amen amen Kuririmba ku musozi w'igikundiro Ku musozi w'igikundiro Aho bera bantegerereje Marakoze, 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 Marakoze.
Warakoze, Warakoze, Azaba Humanya Mwiza, Okumva Indirimbo, Kuri Uwo Musiki Zaba Ari Igitaramo, Tuzumva Indirimbo Y'Umugabo Witwa Mose, Tuzumva Indirimbo Y'Umwana W'Intama W'Imana. Utekereze kumva Imana irimo kuririmba, tekereza kumva Imana yaturi karirimba, zaba ari indirimbo ihimbitse neza, zaba ari indirimbo ifite injyana nziza, zaba ari indirimbo itigeze kumvikana, iyo ndirimbo nabwo izaba ari silowi. Amezi munani hafi arindwi yenda kujya mu munani icyo gihe umuhungu nari ntwite dore ngo rihagaze hariye data ni mwiza max vuga ngo haleluya yitwa Maxime Muhindo nguriya nari mfite indaye urabyibuka nari naniwe cyane cyane imana ingirira neza umwana aravuka nguriya uriya musore amaze kuba umusore mukuru imana yagize neza uriya mubyeyi nawe nari natanze itangazo mushaka hikubona nago nakwibutse nakwitegereza nkabona sinkwibuka ari kugeze hano uvuze kabiri numva ndakwibutse imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu wanya tuye amagambo meza nzanye ndaza kukwatura amagambo meza imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu yaramanuriye birasohora kandi amanura ibintu bitari no mu bitekerezo arambwira ngo Imana irakwimuye muri iki gihugu ngo kandi abana bawe bazagira ubwenegihugu bw'abazungu byarasohoye uretse n'abana nanjye mfite ubwenegihugu bw'igihugu cya Canada ni igitangaza
ntago ari ikintu cyoroshye. Amen. Imana yarandengeye, Imana yarakoze. Uyu mupapa avuye icyangugu ntago yabimenye, ntago wabimenye ndabizi. Ariko hari umushyitsi yigeze kuyobora iwanjye na wamuyoboje amubwira ati wanyeretse ku mukozi w'Imana. Amuyobora iwanjye icyo gihe bwari bumwiriyeho mu mujyi nabaga mu Gatsata. Uyu mupapa amuyobora iwanjye avuga ati ku mukozi w'Imana atuye mu Gatsata. Umushyitsi araza arara mu rugo. Nari mfite uruhinja rukurikira uriya muhungu, n'agakobwa kanjye kabatijwe ejo bundi yitwa Annabelle. Icyo gihe Annabella, mumbabarire, Annabella yaramaze kuvuka afite amezi atatu cyangwa ane. Umwana yararyamye muri saro ndimo mesa utwenda twe dukeya. Mumbabarire, nanjye nshimira ishimwe. Ndimo mesa utwenda tw'umwana muri saro muryamishije mu ntebe. Yaramaze kugira amezi ane, kwa kundi umwana aba arimo areba utuntu arangara yiganiriza. Hanyuma umushyitsi arahagera ndamwakira njya mu gikoni kumutekera. Maze kumwakiriza icyo kunywa ndi mu gikoni nteka, hari hagorobye, hari nijoro nko mu masamo ya cya saa mbiri, simbyibuka neza. Umushyitsi ndamwakira, hanyuma mu kanya ngiye kumva minota mike cyane numva umwana atangiye gukorora. Iyo nkuru mbabarire kuyivuga, ntago wayimenye, ndabizi ko utabizi cyangwa se ariko ntago bizi ko icyo kintu sinigeze nkivuga. Hanyuma umwana atangira gukorora, akorora cyane. Nsubira mu nzu ngiye kureba, uwo mushyitsi yaramwicaye iruhande, yari umuntu w'igitsina gore. Ntago nari muzi pe, kandi nawe sinzi ko yari amuzi, ntago mbizi, ntekereza ko utari umuzi. Hanyuma umwana atangiye gukorora cyane, ngiye kureba umwana aho yari aryamye, asanga afite ibintu by'umweru bimeze nk'ubufu hano ku munwa, mu kanwa. Umwana ndamwegura, umwana atangira kugarura amashereka, bega biba bibi. Umwana araruka, umwana yari umubebe n'amata yataratangira kuyanywa, naramwonsaga gusa n'amata nayo ntarayamuha. Umwana mbona afite ibintu by'ubufu hano by'amafu, ibifu bimeze nk'aho ari igitaka cyangwa se bisa nk'iyisima, bitari umweru, bitari n'umukara, bijya gusa n'iyisima. Umwana yari atangira kuruka, umwana aremba gutyo amererwa nabi. Umwana biranga murarana arerembura amaso, mushyitsi ndamucumbikira ndanamubaza, niki ukoreye umwana wanjye? Ngo ya nima mu Imana, ngo ni ukuri ntacyo nkoreye uyu mwana. Ndambwiye wa muntu w'Imana, undogeye umwana. Ubu koko iyo ubona urugo uruhinja rungana gutya, mbona uri umuntu, simbizi niba uri umumama cyangwa uri umukobwa, umwana wanjye kubera icyo ungiriye nabi. Ararahira ati rwose ntacyo mutwaye, ati pe ntacyo nkoreye uyu mwana. None si uyu mwana ko atarya, uyu mwana ko atanywa, uyu mwana ko nta n'amata anywa, ubu bufu buri mu kanwa ke buvuye he? Araceceka, yicara ku ruhande anegera hirya araceceka. Mutima wanjye urandya, ndavuga si uyu muntu mwirukane mbigenze nte. Telefona papa w'umwana, ndamubwira nti rero umwana ararembye, ngwino urebe umwana uko ameze. Mugabo wanjye yagiraga umwuka wera, kandi ni umwuka w'Imana mubaho. Ahita ambwira kuri telefone ngo mama mwindo, ngo uwo mushyitsi wakiriye ngo niwe ugiriye umwana nabi, ngo ariko humura, ngo umwana wacu ntabwo azapfa. Ntinone se mwirukana? Toya, ati mutekere umusasira aryame. Amen. Umushyitsi turamusasira araryama, umwana arandembana umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, neza umwana arapfa burundu. Ndavuga nti Mana, mbabarira ndakwinginze, wimpemba gupfusha uruhinja, kandi niciwe n'umuntu witwa umuntu w'Imana nkanjye, mbabarira ndengera. Imana yarandengeye. Uwo mwana barambwiye ngo nkoroge ngo amajyani aremereye, ngo nyateke amajyani aremereye cyane, ngo musomye ngo muhe, ngo niba ari uburozi araruka. Narabikoze, ndamusomya amajyani aremereye cyane. Ngiye kubona mbona umwana atangiye kugarura ibintu birenduka cyane, ukagikurura hasi n'ikiveyo, mbega ntigicike. Umwana wanjye amaze kuruka icyo kintu kabiri,
ijisho riragaruka mwonkeje afata ibere yaramaze iminsi ne atarafata ibere umwana yarancitse yitwa Annabella Blessing nka gakobwa kabatijwe ejo bundi hamwe n'uriya mukobwa wanjye mukuru n'umwana wacu wa gatatu ukurikira uriya muhungu imana iramungarurira ndahimbaza imana imana yarakoze cyane ibyo bintu ntabyo waruzi ndabizi kuko narabicecetse mu buzima bwanjye n'umuntu udakunda kuvuga ibintu hari ukuntu ibintu byanjye mbyihorera nkabiceceka imana ihimbazwe mu mpera imana icyubahiro ikindi cya kabiri ndi muri Canada ishimwe naryo mureke nditambutse numva merewe nabi numva ndarwaye numva nshitse intege mu mubiri njya kureba docteur kuko hariya buri wese bafite docteur iwe njya kumureba ndamubwira nti rero merewe nabi ankorera ibipimo byose ngo amara arambwira ngo urwaye umutima ureke umunyu ureke amavuta ambwira ibintu byinshi arambwira ngo umutima wanjye umaze kwangirika ngo ndwaye umutima ndamutega amatwi ariko ambwira ijambo ryarambabaza arambwira ngo ndababaye kuko urwaye umutima ukiri muto cyane ukana umutima wawe mbega ufite ikibazo gikomeye mutega amatwi ndamwumvira mwitegereza mu maso yari umuzungu n'umugabo w'umupapa ukuze mureba mu maso arabimbwira ndangije arambaza ati se hari ikibazo ufite ushora kumbaza ndamubwira nti ntabwo ari ikibazo ahubwo ni icyo nanjye shaka kukongera kubyumbwiye ati ngaho mbwira namubwira ni nge sindwaye umutima nawo nzarwara nano nzigera ndwara umuzungu mbona isahinduka umutuku abazungu rero yarakaya mu mutuku ikindi umuntu w'umudokteri wizi bishuri bye byinshi kuza kumuhakanya ibintu yapimye yabonye bega ni ibintu mbega urumva yararakaye ndabibona mbona uruhu ruhindutse umutuku mbona imisatsi ibaye ukuntu arambwira ngo are you sure namwe ani I'm sure nabwo ndwaye umutima nano nzigera ndwara mu buzima bwanjye ati se waje gukora iki nti naje ngusuzume ariko ibintu mbwiye simbyemeye ati ni simbyemeye ni simbyemeye ndamuhakanira arangije arambwira toke ati none reka nkohereze ku bandi ba specialist aranyohereza ariko ubwo abaha raporo ati uyu muntu mumubwire buke buke iyo mumubwiye arabyanga njya ku wundi mudokteri yaranyoherejeho ndagenda arampima nawe amaze kumpima arambwira ati ariko icyo docteur yavuze ni ukuri uriya docteur wawe yakubwiye ko ufite ikibazo cy'umutima biragaragara ko harimo ikibazo cy'umutima arambwira nti ntawe nzarwara nta n'uwo nzigera ndwara kuko numvaga nimbyemera umutima wanjye wanyemeza ko nimbyemera mpita ndwara umutima ukananyica navuga nti ndabyangira imbere ya dogiteri nibishaka bigende gute mana nta mutima nzarwara nta n'uwo ndwaye amuhakanira gutyo arambwira atoke ati reka tukohereze ku wundi mu specialist ati yasigaye babiri uwo banyoreje arongera aransuzuma asuzumyanye mu gisubizo arambwira ati wati genda wowe ati tuzakubwira kuri telefone ndataha banyoreza ku wundi wa gatatu bacomeka ibyuma byinshi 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 hano hose barangije arambwira ngo ugiye kwiruka kuri iyi mashini urayiruka nka y'iminota 30 nuyirangiza ukiruka wumva ntambara ugifite imbaraga turamenya ko umutima wari muzima barancomeka ibyuma hano hose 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 naha nyuma sinzi niba hari abo bigeze basuzuma umutima byimbitse bagucomeka ibintu hano hose hose cyangwa hano ntibasuzuma nk'ariya ngo bamare hari kompiyuta barimo bareberaho umutima wanjye uko ukora barambwira ati ruka kuri mashini niruka kuri iyo mashini n'ubundi siporo twama tuyikora hariya tukiruka n'umugabo n'abana tukiruka narirutse kuri iyo mashini minota 5 irashira iminota 10 irashira hashize iminota 15 docteur araza nkuta mu bitugu ati ativaho ati ngwino atumva uri muzima ntuzigera urwara umutima nawe urwaye na ntuzigera urwara haleluya imana ihimbazwe mu izina rya Yesu ndi muzima ndavuga ni umutima iyo nkwemera wari kumfata cyangwa si iyo nkwemera niba wari unahari wari kunyica ari kujwi rirambwira ngo wange wangira imbere y'abadokteri wiwutwara ndavuga ni nimusigarana umutima wanyu nawo njyana nge sindwaye umutima dokteri ati gusa uba waje gukora iki imana ihimbazwe se umwami wanjye Yesu Kristo
Amen, amen. Umuyobozi arimo kuvuga ngo ngubu ndi kwatura kandi birimo birarema. Shuti z'Imana mugihe umenya kwiyatura hibyiza. Maze gushyingirwa, maze kubana n'umutware wanjye, nize kwatura ibintu byiza cyane. Kuko mu buzima bwe buriye, nta kintu kibi watura ngo abikwemerere. Niyo byagenda gute. Naho byabo yabona bigeze kuri finale byanze. Uti noneho birarangira toya. Ntago birarangira. Amen. Sinjya niyaturaho ibintu bibi. Abana bacu nabo twabatoje kwiyaturaho ibyiza mujye mwatura ibintu byiza kuko indimi zacu zirarema. Hallelujah. Ibintu byiza ari byo wiyatura n'uzatinye kwanga indwara mbere ya dogiteri. Umutima wawe nubikubwira uzabyange kandi nuyanga ntuzayitahana. Amen, amen. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Reka ndirimbe indirimbo mwambwiye ngo zimwe za kera. Za kera. Ye kuririmba hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Amen. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Unda kuvuga hallelujah mana yanjye. Simbizi ntibakagira uwo bibangamira. Hallelujah ni ijambo rimba mu kanwa mana yanjye. Hari n'igendo utamvuga hallelujah. Umva umutware arambwiye ati he ati kuri kuvuga haleluya ngandi nabirotaga ndimo nyivuga haleluya ntakitwaye nimwumva nyivuga cyane muzajya mumbaga Shama horo kusa, ujanu wana guwe neza baruku yesha
by'amaraso ye ayiko umuntu utoranye ukamwiyegereza mana ubwira ngo agume mu bikari byawe twe tujya duhazwa n'ibyiza byo mu nzu y'imana ibyiza byaheraho mu rusengero biratunyura uruta uko twamenyekana muri iki gihugu no hanze ibyiza byo mu rusengero biratunyura byo mu rusengero biratunyura ibyiza byaha mu rusengero biratunyura Dawidi ni we wabivuze neza ati nari umusore none ndashaje cyane sinabona umukiranutsi wakozwe n'isoni cyangwa ngo urubyaro rwe rusabirize Sore non invisiva yuruyenzi sinabona umukiranutsi wishwe n'inzara cyangwa guru byaro kwerusabirize imigunzu inari basha gukena no gusonza buje imigunzu inari basha kuburumu ikigasonza ariko namukiranutsi wicwa n'inzara cyakora inzara yakugera ukababara pe Shobora gusonza rwose ukababara pe Wabwirirwa ukaburara bose bakabimenya Ushobora gukena abantu bose bakabimenya Warya rimwe abantu bose nabwo bakabimenya Ariko humura ntabwo uzicwa n'inzara Uhumure ntabwo uzicwa n'inzara Giri humure ntabwo uzicwa n'inzara numugabo wo guhamya ibimbabwiye kuko nanarimwe imana yanje yanereranye nanarimwe imana yanje yanereranye nawe humura ntabwo uzicwa n'inzara giri humure ntabwo uzapfa ugitukwawe wowe humura ntabwo uzapfa n'iryo zina ribi giri humure ntabwo uzicwa n'inzara
Amina amina nitwa murinda nkiko Jean Baptiste nkomoka icyangugu nange shimye imana iri mu ivugwa yabanye n'abizirayeli nange yabanye nange ndayivuga muri riteraniro ko yangiriye neza nkayivuga nshigiye ku minimo imwe n'imwe ndi kubona iri gukorwa hano hari abantu bakora umurimo w'Imana bafite gushidikanya ndagira ngo nongere mbabwire ngo yidukorera imirimo dukora n'imitima yizeye ishika ku mana kandi irandikwa impamvu mbivuze nagize ishyaka ryo gukurikirana cyangwa maranye igihe kugira ngo nzabonane none uyu mushiki wanjye Geraldine merukana nawe ku munsi umwe mu kwezi ndibwira kwa Kanahari nibatari mu kwa gatatu kwa 2024 ibihumbi bibiri bibiri na kane pliton aho rero nari ndi mu mwuka uremereye cyane niho duherukana tubonana ku mbaraga y'Imana Imana iri mwishusha ngo ni inkora umurimo wayo kuko hari ibyizankorera ntabasha gukorerwa n'umwana w'umuntu habaho guterana kwabakozi b'Imana bangerekaho ko ari je ngomba kuzana umuhanzi akaririmbira Imana mu giterane nshakisha mu buryo bwo kugisha inama Imana ninde nabwira inyemezo uyu mudamu umukozi w'Imana mu kumushaka byari bigoye byari bindemere reba kuva icyangugu yarari na ikigali ariko Imana irabyemera iranshoboza birakunda biraba
muri icyo gihe rero imirimo nari ndimo nkora yari imirimo iremereye yari igeze ibanza guhagurutsa undi mukozi w'Imana arazazana ubutumwa ngo ni inkore kuko hari igipimo kindiho ningitsinda Imana izakimpera umugisha ariko izandwanirira abantu babarozi babakonikoni bababwira burya bagira imbaraga bafite imbaraga ariko ikintu nabonye kiri hejuru ya byose imbaraga z'Imana yacu zimirizabo ariko ibyo badutega bibasha kudufata Imana ikemera tukababara ariko nidupfa mu gihe gikwiriye rero nasoje ibyo nagomba gusohoza mbirangije Imana ingororera imbwira ko inyishiye twari mu murimo w'Imana nk'uyu imbwira ko izanyubakira etage imbwira ko izanzamura ikanyiza nkagira ibintu by'ibitangaza nari umukene sinuko nangana gaprito ndizera neza ko Jardine wabihamye nari umugabo upima ibiro 56 none suko mumbona murawo nari 56 mpima ijuru riragenda rirabikora rirabyemeza imigereko iramfata baransengera ndayikira itegeka ko izantuza mu uyu mujyi wa Kigali iby'amataje iby'amazu iby'amaka umunsi wo kunyimurira ambwira ngo singire na kimwe ndeba iranyohereza ndahaguruka ndabita icyawe n'icyo ufite gifukuru kugira Yesu muri wowe magurukana nawe tuturana nawe hano mu uyu mujyi ahantu ndi buno hageze kuri 300,000 nizo bari kungereka ijuru ni muri impera icyubahiro iyi mana muyubahe iyi mana muyikorere kuko ijya kunyiza iyo mitego yaraje turivuganira irambwira ngo kubwo ishyaka wagize ririmo no gutumira umukozi w'Imana ndibuka mutumiye umushumba aravuze ngo niki naba narakoze cyatuma Gerardine anyumvira kuruta we n'inshuro yamutumiye ngo uyu muhamye kuko ryari ryanyemereye muri Yesu ngo biremera ngo nabyabindi kujya mwaririmbye ngo biremera amina ndagira ngo mbabwire munambe kuri papa musabagirane nawe mu maraso ye mwicange bifatane cyane ibindi urugamba Yesu aturwanirira nicyo nanjye nashima Imana shimye Imana ko nongeye kubona Gerardine Gerardine wambabare tugahoberane mbabare duhoberane kuko mbimaranye igihe narabajije abantu bose muvugana namubonane ariko nagufatishije binyuze kuri mama Lionel yabisohoje anyoherereza iki giterane ndabibona mbambo hari n'umuntu nahamagaye uri kunomero z'ibyo mwashyize kunani arandangira nzanwe n'umuntu nanone mfatiye mu nzira umumotari uzurugamba njyarwana muri Kristo atahujya ndakujyana mujye angejeje aha ni nkwishyura ati byaba ari kosa nkoze Imana yanyica ubwo arigendera mwumva ukuntu Imana ikora Gerardine nanone nshakisha nimero simwe mu ndangi uzima none ndakubonye ni wowe komeza ukorere papa hariho umunsi umwe muzibwira ko tuzaba turi kumwe gutya ino mu Rwanda cyangwa he muzi neza ko iyi si yuzuye abantu Aziya Uburayi Oseaniya Amerika hariho umunsi umwe tuzahurira mu gicu buri wese ahabwa kungororano se haguruka nguhobere namuhobere asubire umwanya wiwe amen Amen. Hallelujah. Nitwa Konsora. Nakirirwa hano CGM. Nge ndakirirwe mu 2000 mu kwezi kwa 12 tariki 14. Nyizwa muhindo Desire yayoboye siza akajerekani ka kanyanga mu rugo hirya ha CGM. Naye ngiye kukaranguza kwa John ufite umudamu uta mu Patrick hirya ha Muhindo Desire arambwira ngo uhereye none nuzongere gucuruza kanyanga hanyuma ndabireka mpita nkizwa nuzira umwuka wera mwinshi Imana irambwira ngo uhereye none nuzongere gucuruza kanyanga irambwira ngo amabanki y'isi yose ninjye nyategeka itima amatwi y'umwuka n'amaso areba neza hanyuma irambwira ngo no muri uyu mujyi wa Kigali nzagutuzayo irambwira ngo kandi nzaguha amazu none ufite parisere ebyiri mfite igipangu mbamo kandi nawe narakubiswe maze gucuruza kanyanga ngo uri icyo ncuruza
ndakubitwa ndakubitwa ariko imana yankoreye ubukwe ubu mfite parcelle ebyiri nuranye na mama kwindi kwirebera imana yacu amen hanyuma mbabwira ikintu kimwe rero maze gukizwa imana yarambwiye ngo nguhaye ubuhanuzi butavangiye kandi na n'uyu munsi sinjya mvangirwa ubona hanuriye sinjya mvangirwa hanyuma navuga ngo papa muhinde yarampanuriye navuga ngo mana nanjye mfashe ikiraka cyo kujya musengera umwana wabo w'imfura avutse narabahembye sibyo hariya hepfo naraje hanyuma bageze no muri Kenya ndabahamagara ndababwira imana yabangure Geraldine ngo umurimo w'Imana uracyakomeje irambwira ngo kandi zabajyana no hanze ngo umurimo w'Imana ni mugari nawe uze duhoberane ese uyu ni wa muri Geraldine n'uyu wamumenye yari yatanzira itangazo ryo gushakisha gushakisha uyu mama yamutegeye aha ngaha muri niba ture bavuye mu masengesho amubwira iby'Imana yamubwiye noneho ngo agera aha ngaha aramubura ayoberwa n'izina rye none Imana yamuza ajya wamuhanuza utavangirwa uyu muhanuzi utavangirwa ko atari kumbana njyewe ngahanyerekwa nanjye ngo agiye kunsengera azanyerekwa buriya Haleluya tutawaona waona oh waona Haleluya tutawaona waona Oh, wow, tutaona Mose, tutamona Elia, Joshua na Karebu, tutaona Watumishi wa Mungu waliemaliza safari hapa ulimwenguni tutawaona tutawaona wale tutangulia tutawaona Yesu numami numunya maboko kandari kungoma yarameshe Yesu numami numunya maboko kandari kungoma yarameshe Yesu numami numunya maboko kandari kungoma yarameshe Reka tumuririmbire Yesu yaranesheje Reka tumuhimbaze Yesu yaranesheje Reka turirimbe Kristo yaranesheje Reka tumuvuge ibigwi Yesu yaranesheje Yesu yaranesheje Yageze ku musaraba Kristo aranesha Yes, arazuka, umusi
Thank you.
muta imana yaramwitegereje iramurakarira imuhindura ingumba kuva uwo munsi kugeza apfuye ntiyigeze ibaruka kugeza apfuye ntiyigeze aheka kugeza hambwe ntiyigeze yonsa imana yaramwitegereje imana iramurakarira imuhindura ingumba izibindi byara kugeza apfuye ntiyigeze ibaruka kugeza hambwe ntiyigeze aheka kugeza apfuye ntiyigeze yonsa maze Dawidi aratamba ndirimba kandi karirimba kandi indirimbo ngiye kuririmba isa nkari ndende ariko ndayihena ni impamba ngira ngo nange mbahe mu izina rya Yesu kandi nyobowe n'umwuka w'Imana amen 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 nubundi murankurisha ngira ngo ni muri iyo njyana ariko kugira ngo wenda ndashaka ko amagambo ndirimba muyumva kuko wasangara yawe kandi data akakurengera amen Imani tora nyagidiyo ningwa ye gukiza abayisiraeli yo Imani tora nyagidiyo ni eh Imani tora nyagidiyo ni ngwa ye gukiza abana bisiraeli yo Masemara eka uwiteka raza yiyica
ararira musi igiti mu rugo kwa Yowasi umuhungu wa Yowasi ari we witwa Gideyoni yasekuraga ingano ngo azihishe abamidiyani maze marayika w'Uwiteka araza yicarira musi igiti mu rugo kwa Yowasi umuhungu wa Yowasi ari we witwa Gideyoni yasekuraga ingano ngo azinyegeza abamidiyani iyo yo yo Uwiteka ari kumwe nawe wa munyembaraga we ati kandi dore wowe ugira n'ubutwari iyo yo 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 iyo iyo yo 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 iyo amen amen Wabyemera biragoye kubyemera
atwite nikutazi nzira imana izanyura mikagutabara utinya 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 we utinya utinya we utinya utinya we utinya utinya iyo ubona umugore atwite kumva bavuga ngo nyana karatwite we Tá já com o girado, mas tá tudo assim.